Mushiki wanjye, ko wambwiye ngo nambare gutya? Samu rero mwana wa mama, ubona ko ubuzima buri kunshyira hafi, babura kubwira ngo wambare gutyo. Natekereje mbona nta handi ho gukura amafaranga, kandi mbumva ndashaka kumvuza. Kwemera nkakora buri kimwe cyose, ariko ubuzima bwawe bukagenda neza. Ubu ndi kwibaza impamvu wambwiye kwambara ikanzu y'abakobwa no kwambara urunigi rw'abakobwa ikanyobera. Umuntu twaganiriye ejo bundi, undi akaba ari isa n'umuzi. Kabarisa wahandi hari haruguru ntuzi. Ari kumbwira ko wa mugore wahoze ari uwa Ntuza, ari uwa Rukwavu, niwe washwanye ejo bundi. Wande? Wa Rukwavu yewe. Rukwavu. Wa mugore witwa Karine, ntabwo umwibuka? Ndamubona. Ubona ukuntu yasirimutse yabaye mwiza. Habanza yaranisize bya bindi bitukuza. Yewe, ngo yinjiye mu mwuga w'ubutinganyi. Umwuga w'ubutinganyi? Asigaye aryamana n'abakobwa bagenzi be. Mu izina rya Yesu. Ubu rero nabonye ahantu haba hariya, mbona haba hari abakobwa benshi. None se nawe wagiyeyo? Oya, tega amatwi nyine wumve ibyo ndi kukubwira. Umusego wugire neza gutya kugira ngo umusego. Kugira ngo ujyeyo, wumvise ko iriya nzu yiwe ari byo bakoreramo. Nawe uri kuntera ubwoba, reka gutitira gutyo, uzi ko wagira ngo ugiye gupfa. Oya, ntacyo, hano natinda ndapfa da. Nawe ugenda, none se waba usigiye? Ubu rero yarabwiye Olivier, sinzi nimba umuzi. Olivier wo kwa wo kwa Gasana? Yego, yaramubeshya ko mfite umukobwa w'impanga yawe musa nk'intobo. Yego, ndamubwira ngo uzabambarize nimba batanga amafaranga nawe ajyeyo. Olivier aba ariwe ujyayo? Wowe yewe, namubeshya ko ufite impanga yawe. Umeze bo? Meze neza. Nanjye meze neza. Ariko uzi ukuntu nkumbuye? Gusa nanjye mbivuge, ni ukuri nanjye ndagukumbuye cyane. Njye gukumbura mba mbona tunari kumwe. Umeze biteze? Meze neza. Umeze bo bo bo, uzi ukuntu usa? Naba ndi kumwe nawe se nkamera nabi? Sha, ndi kumva uri kunkurura maze. Aha. Ni ukuri, serious, ndumva uri kunkurura, ndi kumva tutategereza pe, twahita tugira. Ego. Tugende se? Subizi se gahunda ni yayindi, ariko nyine noneho nshaka ko haza mu wundi. Wow. Dukore threesome. Yes. Twese n'undi arimo, ariko nyine ikibazo guhita nyine tubona umuntu ubyumva kimwe natwe kugira ngo ahite abyemera, ahite abyakira ataturuhije, nicyo ndi gutekerezaho, ariko ndi kumva sha byaba ari Noneho umuriro. natwe twishimiye. Urumva ukuntu byaba biryoshye ariko? Yes. Basi wamfashije. Twabanje tukamushaka sho, tukabona ibyishimo byuzuye bya burundu. Sibyo, nareba. Abashumba, mumeze mute se? Gusa. Ze muba muri muhora mwenjoyinga buri kanya. Gusa bitwaye iki? Ntabwo turi abachéri. Icyo bitwaye. Gusa wowe nsubizi ufite chéri, ntabwo uzi ukuntu biba bimeze, uba ubishaka buri kanya. Kubonangaza. Gutangaza se? Ariko si mwana koko, ibintu mwazabiritse. Guki? Ibintu mwazabiretse. Ariko twe tureke ibintu ibyishimo byacu bigeze Byonyine tubireke. Murebe ukuntu muri abakobwa beza. Noneho ni Oya, yaba azi ibyo ari kuvuga cyangwa Uri gusara wowe. Ese urashaka ko tubireka tukaza akaba ariyo dukunda? Abahungu mwabaye ibicucu, mwabaye ibigoryi, simukizi ko Yabaye nogereza abantu umunsi none ngo muba mwumva ibiki. Ubuzima ari ubutumwa. None twebwe ubwacu ko tuba twumva bidushimishije kandi bitunogeye. Sha, muri abakobwa beza mwana, mushaka abagabo muve muri ibi. Abakozi umugabo yadufashe iki? Abo bagabo rero tugera mu gitanda bakamera nk'aho si ubwo Nta nk'isake itangiye kwiga. Nta kirimo ku bagabo ubu ngubu, reka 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 reka. Umusapo so nani wambara ikanzu wari uri bukumenye. Akaba ariyo mpamvu wanyambitse gutyo? Nyine. None se njyewe ndi umukobwa? Amahero wese iyo kanzu yo ntayiba, yo ntayihanura ku mugozi. Abona inashaje n'imbeba zarayiriye. Nyine impanga yawe ntabwo ayizi, wowe arakujyana azi ko ari impanga yawe. Uri kumva? Uramenye ntiwiyambure bataguhaye amafaranga, kugira ngo nibanakuvumbura wirukankane basi uyazane, sibyo? Uwo neza neza uranzungiza umukobwa, unyambitse amakanzu, njyanye muri groupe y'abakobwa. Ntabwo bishaka ra. Ko kubera iki Imana iri kuducisha muri ubu buzima koko? Mbwira nimba utabishaka se nyine, wicura umwuka. Ihangane rero nawe wituna amaguru. Ngaho mbwira nyine ibyo umbwira vuba vuba, niba hari n'ibyo umuntu akora, umuntu niba n'ayo mafaranga turi buyabone, tuyabone, ubundi byo kugushakira ya miti. Ubwo rero twari twavuganye, arambwira ngo muraza guhura saa 10 akujyaneyo. Reba ka gatelefone kanjye, sinzi aho nagashyize hariya ku ntuza kuri ka gatebe ko mu gikoni. Umuhamagare ugende muhure. Ntuke na cya gisatsi najyaga nambara kiri hariya. Nacyo nyambare? Yego. None se mushiki wanjye nibaza ko nawe araba atarampaye amafaranga? Ugerageza uburyo bwose bayaguha, bakigoryi bayaguhe mbere, kandi wincura umwuka, agenda afata telefone umuhamagare. Eh, harya telefone ngo iri hehe? Kuko agatebe ko mu gikoni ndumva ashobora yahishukuye. Umugabo se aracyashoboye iki? Ariko twebwe tuba tuzi aho buri ibyishimo bya buri muntu biri. Yes. Nababwira iki da? Courage kabisa. Ahubwo nawe uzagira ukuntu witamo, uzumva ukuntu bimeze. Hitamo. Uzi ko wahombye uri umwana, uzashaka akana witamo sha. Neza nyine ko muba mwankatiye. Twebwe se ntituri kuvuga? Muba mwankatiye. Uranyumvira ariko. Neza. Sha, Olivier, niba ari twebwe rwose utezeho amakiriro nk'ayo ngayo, ndagukomeje kuko Ahubwo ubwacu uzi n'ibindi, turi Olivier? Dukeneye akandi gakobwa kazajya kadufasha nyine kugera ku byishimo bya nyuma. Mushaka gukora team ya batatu noneho? Babyita threesome, chérie. Wow. Ukuntu waturwanaho se? Ariko ubona bébé wanjye ukuntu Si amafaranga se nyine? Ndetse amafaranga yarabuze. Njyewe munyishyure naribi, ndamufite tu, nahita mbahereza none. Sure? Ariko ubu Olivier Ese twamwizera. twayaha wowe cyangwa turayaha wowe uri butuzanire? Ntameze njye, ubwo ndaba nkoreye ikizi. Maze twayabwo tutaramubona. Twamubonye we n'utuzanire Wowe, umuzigo. Umva deni ukuntu imeze. Umuzigo urahari, ahubwo muranyishyura. Uzane nyine ubuture imbere Ikibazo si yacu. amafaranga, dukubita umuzigo, nidushima nawe turagutamo kandi Ariko umuzigo niyo turamwishyura, nta tutashima, kibazo. Ntitwabura agafaranga. Ntaribi kamuhamagara, ngiye Ahubwo nyine ntabwo kumuhamagara. dushaka abantu babinini, none twebwe turabyibushye, dushaka nyine akantu katameze nkatwe gatoya, kanini. Karinganiye muri Karinganiye. make. Muzajya mwirwa mwicundaho. Gatandukanye natwe nyine. Muzajya mwirwa mwicundaho. Posture zose. Kose bite byawe? Kazi posture zose si Zana gatoya. umuzigo, ibindi tubireke kubitubaza. Ntaribi kamu nta nabyanga. Ndaje muhamagare, ndaje, ndahita mbabwira. Kamuhamagare nze. Ari kutubeshya sha. Adukereze ntitujye Rero kwikorera nkababwira. umuti ngo dutegereje ntananze. Ndakubashira iwanjye, ariko aramutse umbeshye Yatubeshya. n'uburyo numva njye muri njye. Noneho uburyo numva meze, aramutse adukereje ntanaze. Yewe, nabwiye ngo nkorera imbere kabisa. Ubu Mwiriwe. Ubwo namuzanye. Hi. Rwose. Hi. Karibu. Karibu. Murakoze. Murabona hari ikirimo se? Mushima munyishyura, mudashima nkomezanya imari yanjye, nta kindi. Ntacyo bitwaye da. Ariko nyine turabanza tugere se we twahita tuguhereza amafaranga. Turabanza tujye kureba ko hari ikirimo. Uyikora nta imari wayibonye. Oya. Sibyo? Ngaho mumpaye ka avansi, ndabona Meze neza. Phone yawe wayishyize aha ngaha kera. Uba woherejemo Kaminyoni. n'amategeko yo kwifashisha. Oh wow, kaminyoni. Nishimiye. Nawe ndabona ari keza. Minyo, ibintu uje murabizi se cyangwa ntabwo bakurabuye? Namubwiye. Tubanze tujye kureba rero. Okay. Okay, ubwo nusanga ari sawa urahita Ndahita mva, uherereza. ntabwo ntinze abona Minyo. akanyenyeri ni vuba vuba. Ufite imyuka? Utaza kunkinisha. Urimo neza Minyo? Karimo ntabwo kabizi. Minyo. Minyo, Ufite imyuka? ibintu uje musanzwe ubizi? Mubanze mumpe amafaranga. Ufungura. Tuguha amafaranga. Amafaranga? Nta n'ikintu urakora. Buretse gato. Ukeneye amafaranga angahe? Bambwiye ko mumpe amafaranga. Angahe? 700,000. Okay. Uzi gutanga ibyishimo? Urirekura? Amafaranga kuri twe ntabwo ari icyabazo. Ahubwo mbere ya byose Siko ufite ubwoba. Ariko none Bose batuzaniye n'ibiki. Ako ni ubwa mbere. Ni ubwa mbere. Serisa amora y'izina. Ntabwo nyizi ariko ni mumpe amafaranga. Birasaba Tuguhe amafaranga. kumwigisha. Tuguhe amafaranga. Ariko none None se uje kwikanga, uje gusimbagurika, uje kumarika. Ibita byawe. Turaguha amafaranga y'ubuntu. Okay, ngareka basi kubera ko ari ubwa mbere nacyo turihangana tumwigishe, sibyo? Mbere ya Ku mana byose, yanjye. Ni mumpe n'ahasigaye ni mumpe amafaranga. Bambwiye ko Tuguhe amafaranga se nta kintu urakora. amafaranga. Yego mana nyagasani. Uri umukobwa, uri umuhungu, uri ibiki? Uri ikinyabibiri. Umuhungu. We ziba. Mbese waje kudukinisha hano uri umuhungu, twigeze uvuga ko dushaka abahungu twebwe. Urabona twe turi mu mikino. None se ubanzanye ntabwo yavuze ko nje kureba amafaranga. Ariko none Wabikije se uje kubikuza? Yikanze iyi ngiyi ari Equity. Niko. Uje kubikuza hano? Uje kwenda amafaranga. Hari abantu bagenda bagatoragura amafaranga ntacyo bakoze. Twebwe urabona turi banki. Nta soni uza gukinisha abantu. No kuri banki ujya kubikuza wabikije. Mbese Hano tsindwe n'Imana. Umva reka mukurikire ndebe ahantu arengeye iriya besire. Uretse ndaje umbone sha. A few moments later. Gusa wari uzi yuko wansiga wowe? Uzi ko wansiga sinkubonera? Nta soni. Waza kwirirwa udutuburira uzi yuko tutari bukuvumbure? Uko kameze. Wumvaga we twakumaze iki? Niriwe nyine. Rwose wabwiye ishyano ngo rize kuza kutubeshyabeshya ngo ni umukobwa. Ubu se nk'ubu mwana nagukorera iki? Usibye ko njye nawe turi imbirimbiri, nawe ngusiga hano no kujyana kuri polisi bagufunga. Nta soni. Rwose Mama ngende nyoko. Wambabariye ko nagereraga mushiki wanjye ubona arwaye. Ibyo se bimariye iki njye? Umubyeyi wanjye se Wamwohereje ngo aze nshuke ngo ni umukobwa. Kuri nari nabashyuriye ko mfite umukobwa. Nibyo musigaye murisha i Kigali se? Uzaba umubyeyi we kubona ndwaye nenda gupfa hari ibyo wahigaga. Udutebe tukaba twaratugurishije bikanga. Matera nkaba narayitanze bikanga. Iyi ntuza yawe se yagiye gushaka akazi aho kugira ngo yirirwe ijya kubeshyabeshya. Ni umwana nta Ndangamuntu afite. Ndakonje, ndakonje. None se warwaye ibikira? Ntabwo mbizi pe, wumva ari malariya. Ko ndabona wenda no kuba keza da. Wenda kuba keza buriya ubaye uri muzima banza wakora umuti. Yewe, ni ukuri ko umwana ajya agerageza nta kintu nari. Aha, ibintu ni bibiri rero. Ntabwo mutanga kuri polisi. Ibintu ni bibiri, banza unsubize. Nutansubiza ibyo ngiye kukubaza ndamutanga kuri polisi nabwo. Oya mubyeyi, mumbabarire rwose, nimujyana kuri polisi. Urahitamo ikintu kimwe cya mbere: kwemera ko ninkuvuza ugakira, Yego. uzajya uza ukampa, uzajya uza dukora akazi njye n'abagenzi banjye. Akahe kazi? Wari waje gukora iki wowe? Bakubwiye akazi ko wari uje mu kahe? Nari nje kureba amafaranga. Uje kureba amafaranga se hariya ni muri banki? Njye nzajya nguha ikiraka. Uremera ko tuzajya tubikora tukaryamana njye nawe ndetse na bagenzi banjye? Nutemera urapfira aho na musaza wawe apfire gereza. Oya, mushiki wanjye ntabwo yajya muri ibyo. Namureka apfe umushyingure rero. Oya. Kandi nawe na kwanza ntuzanamushyingura, azapfa uri muri gereza, azagwa ku gasi. Ni mbahitamo rero ikintu kimwe: gupfira hano undi agapfira gereza, cyangwa uhitemo ko nkuvuza ugakira ukaba uri uwanjye. Rwose munjyane muri gereza, mushiki wanjye ntabwo wajya. Twabikora. Oya, ntabwo wajya mu butinganyi. Ibyo se ni akazi Oya. kakureba? Wemera ko uzabikora, uko uzabikora tuzabikwereka wakize. None se nabikwereka aka kanya ukirwaye? Ntabwo mushiki wanjye yajya mu batinganyi, oya. Wenda ahamagara polisi njyana, ariko ntabwo yajya. Ariko ubwo uragira ngo cyangwa ndi kubiganira nyihamagare? Nta kibazo, urata ndemeye. Ubwo se uremeye kujya mu butinganyi? Nkuvuze nukira uzajya uza dukore gahunda. Uzanura ujya unshingisha n'umutwe rwose. Wakwihanganye nkajya gusekura iriya mibirizi? Ko se wowe ushaka kujya muri gereza cyangwa ushaka ko mushiki wawe apfa? None se wakwihanganye ukamuvuza ntunanjyane muri gereza, kuko wagize impuhwe za kibyeyi? Nkaba bimariye iki ngewe byo gutanga amafaranga yanjye mfashe? Imana yazaguha umugisha. Ubu izawumpa bwa kangahe? Rata nemeye, nushaka ujya unshingisha umutwe, amaguru nyarebeshe. Ngira ni uko. Nongere ndebe neza ko ndabona ntari birata. Uba uremeye kujya mu batinganyi kugira ngo uvurwe? Ndakuvuza. None se mpfe wamaheru? None se umubirizi ntabwo nari kuwusekura ukagukira? Kutawusekuye utarambara ingutiya, kutawusekuye? Mbyuka tujye kwa muganga. Ahubwo gira vuba vuba. Nzajya gukura muri urwo rugutiya nawe. Ukimara gukira isezerano n'umwenda.